Mwiriwe bwana Omar Shukrani. Mwiriwe. Turi ku mugoroba kuri uyu wa gatanu ni ku itariki ya 12 Mutarama 2024 Kigali mu Rwanda tugiye ku isaha 2 z'umugoroba. Abarifuza kukubaza amakuru ingenzi agezweho by'umwihariko kwa cyanye n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri kuba gatanu 23 ndetse na FARDC. Amakuru agezweho kuri uyu mugoroba amashya n'ayahe? Amakuru agezweho magingo ya ngaya nuko nono inkuru yabaye kimomo ko ku munsi w'ejo imirwano yari yakomeje guhuza M23 na FARDC yaje gukomeza mu ibanga rikomeye ariko bikaza no kurangira umutwe wa M23 wigaruriye uduce dutandukanye hamwe nakubwiraga ku munsi w'ejo. Bivuze ko no kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 12 Mutarama 2024 imirwano yongeye gukomeza. Nibyo rwose yo yakomeje kandi biza kurangira n'ubundi bigaruriye ibice bitandukanye ngira ngo narimaze kukoherereza ubutumwa bw'uko byari byifashe ku munsi w'ejo ariko uyu munsi nabwo n'ubundi byakomeje kandi byaje kurangira n'ubundi umutwe wa M23 wigaruriye ibice bitandukanye byo muri groupement ya Bushari hariya muri Butare. Yego, ibyo bice byabereme imirwano kuri uyu wa gatanu ni ibihe? Ese M23 ibyo yabashije kwigarurira ni ibihe kugeza magingo yatuvugana? Ni muri teritwari ya Masisi groupement ya Bashari nyine nkuko narindi kubikubwira mu bice bitandukanye bya Butare ndetse na Mukoto barangije rero kwigarurira ibice byaho ngaho hari ahitwa Monastery niho barangije gufata rwose bidasubirwaho. Ibyo bikaba binatumye ariko FARDC ikomeza kugira ubwoba ndetse n'abazarendo bahungira mu baturage bakagenda banabangiriza imitungo ndetse n'ubuzima bwabo. Yego, aha ni mu ntera nto nk'uko mbibona wambwiye uti ibi ni biri kubera mu ntera nto yuvuye mu mujyi wa Kicanga urambwira uti M23 yigaruriye Monastery Butare urambwira uti ni imirwano kandi yabaye kuva ku munsi w'ejo saa 10 kandi imirwano ikaba yarongeye gukomeza mu gitondo cyo kuri wa gatanu urambwira ati muri biriya bice uyu munsi hari hari urushya n'uruza rw'abaturage bahungaga berekeza yitwa Imuheto Burungu Kicanga ndetse ni imidugudu yegereye umujyi wa Butare. Bwana Omar Shukrani, ndakumva kugeza kuri uyu mugoroba tuvuganaho umwuko ari nuwuhe bimeze bite imirwano iracyakomeje yahagaze abaturage bahunga bageze iyo bajya bimeze bite kugeza ubu? Bisa naho bikiri akavuyo kubera ko cyane cyane nk'abazarendo barimo barahunga abaturage nabo bagakomeza kugira ubwoba bazi ko imirwano ikomeje ariko hari aho M23 yarangije kugera nyine nk'uko mbikubwira yarangije kwigarurira ku buryo n'ubundi bo bagituje ariko ubundi akavuyo ko karacyari rwose. Yego, muri ubu butumwa warumbye wanyoherereje ndebye hano kuri paragraph ya gatatu wagize uti nubwo bimeze gutya societe civile y'Imasisi irashimangira ko akwiye gushyirwa imbaraga mu bikorwa bya gisirikare bishobora gukemura ibibazo by'umutekano muke. Bagano Mari Shukrani, societe civile kuki yifuza ko imirwano yaba? Kuki batagaragaje ko bifuza wenda inzira za diplomasi? Mu by'ukuri bo icyo bakomeza kugaragaza ni uko bashaka nyine gukomeza guhanganisha uyu mutwe na FARDC nicyo kiriho. Barashaka nyine ko FARDC ikomeza gukora imirwano kugira ngo barebe ko bakuramo umutwe wa M23 kuko bo ntabwo baba bawushyigikiye nicyo kibazo. Babumva yuko umutwe wa M23 nuhagera ibintu biri bube bibi cyane ariko mu by'ukuri aho bageze ibintu bigenda neza baratuza ubwo nyine urumva barakomeza kubwira FARDC ngo ikomeze kurwana. Yego, Bwana Omar Shukrani, hari ikintu nibaza ngira ngo umfashe wenda kumva ko byaba bimeze. Iyi ni imirwano ibaye nyuma y'uko hari hamaze iminsi hari ituze hari n'agahenge navuga hano muri teritwari ya Masisi, Rucuru ndetse na Nyiragongo. Kuba imirwano yongeye kubura bizaba byatewe n'iki? Niki cyabaye kidasanzwe cyo ngiye gutuma impande zari zimaze iminsi zitanga agahenge zongera gutana mu mitwe? Ubundi mu by'ukuri byavuzwe ko nyine ari abazarendo batangije urugamba ku mutwe wa M23 bagatangira nyine bari mu bice bya urumva ni hafi ya Kicanga kandi urabizi yuko ibyo ni ibice M23 imazemo iminsi.
noneho rero babatangiye aribo babataka nyine batangira guhangana bimwe bisanzwe ariko ngo bakaba bari bari no mu bikorwa byo gusahura abaturage noneho rero ariko hakaba abaturage ngo nanone bari barahamagaye umutwe wa M23 wabawumenyesha yuko muri iyo minsi bamerewe nabi n'abazarendo cyane cyane ngira ngo urabizi ko tuvuye mu minsi mikuru aho bagendaga babasoresha babaka imisoro igiye itandukanye idafite igisobanuro ibyo rero M23 ihita ibigira n'impamvu ikomeye yo gukomeza urugamba nyine kugira ngo babohore abo baturage nibwo buryo n'ubundi iyo ntambara yakomeyemo ariko ikigaragara nanone ni urugendo n'ubundi rw'intambara ishobora kuba igiye gukomera nyuma y'uko amatora yaba arangiye urabona Tshisekedi azarangira kuri 20 ku itariki 20 zirabura iminsi mike cyane urabona rero igisirikare cya FARDC cyose n'ubundi biragaragara ko kiri gutegura intambara nyuma y'irahira ndetse no kwitegura ko isaha n'isaha akimara kurahira hashobora kubaho ibikorwa byo kumuhirika rero biteguye intambara nyuma yego muri update wa mpaye ndebye hano kuri paragraphe ya 8 wagize uti andi makuru y'ingenzi agezweho muri Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo nuko kugeza ubu urwikekwe rwakomeye cyane muri FARDC ibiro bikaba bishobora nabyo gushyira mu kaga gakomeye abayobozi bakuru b'igihugu ndetse n'abayobozi ba gisirikare akaba ari urwikekwe ruri guterwa nuko biri gutangazwa cyangwa se bigukekwa ko hari bamwe mu basirikare bakomeye ba FARDC bamaze kugirana imikoranire ndetse n'ubushuti na Nanga washinze Alliance Fleuve Congo Bwana Omar Shukrani bibyo urabidusobanurira gute bigukorwa gute amakuru yamenyekanye mu buhe buryo kirimo kirabaho mbere na mbere ibintu bisa naho byatangiriye n'ubundi imbere mu buyobozi bwa guverinoma aho batangiye gukora amavugurura atandukanye ndetse no kugenda bagira abayobozi bamwe na bamwe mu ngabo bagenda bakura mu byo barimo barakora bakabahindurira imirimo ibyo ngibyo bigenda kandi binakomeza gufata intera ubwo bamwe bakurwaga ku buyobozi bwabo bagahita batangira gufungwa noneho rero bituma bamwe batangira kugira ubwoba batangira kwigira mu mutwe wa M23 none rero abarimo barasigarana barimo barakorana ibyo bakora byose urwikekwe bitewe no gutinya buri wese arimo aratinya umwe ko ashobora kuba ari maneko w'uwundi bitewe n'uko n'aba atari maneko wa M23 uko bakekana nyine nuko bimeze araba ari maneko wa guverinoma mu rwego rwo gukomeza kubakuramo nyine bamwe na bamwe ngira ngo banagiye ubyumva yuko Tshisekedi yavuze ko azagenda akuramo bamwe na bamwe kuko ngo igisirikare kitarimo kirimo abanzi benshi ubwo rero bose ni ubwo buryo bari kugenda bakekana bigatuma rero haza mu rwikekwe rukomeye hagati y'abasirikare bose ari nayo mpamvu wabona uri kubona ba etamajoro batangiye kugenda basura ibice bitandukanye ngira ngo nari nakubwiye kare ko Shikabwe yasuye abo muri Kivu y'Amajyepfo ku munsi w'ejo urumva rero ni uko biri kugenda bimeze n'ubwo buryo bigiye bimeze yego n'ubundi muri update wa mpaye z'amakuru agezweho kuri uyu mugoro wambwiye uti hari ibice bitandukanye bigenzurwa n'uruhande rwa leta ya Kinshasa urambwira uti muri ibi bice hatangiye gukora isakwa ry'ingo mu baturage aho biri gukekwa ko M23 yaba yatangiye kuba yakinjira muri ibi bice urambwira ati ibice biri kuberamo iri saka ni ibice byegereye umujyi wa Goma bizo biri gukorwa gute Bwana Omar Shukrani wawe bahageze bo ntago bari bahagera mu by'ukuri ariko ni ibintu birimo birakorwa cyane cyane barimo baritwaza biriya byo kubahiriza amabwiriza yo gufunga ibikorwa ariko bigakanakorwa cyane kandi ku mabariyeri mu mago ho ntago bari batangira kujyamo cyane ariko barimo barajya nko mu maduka wenda avuga akaza yitwaje yuko aje gufungisha ariko bikaza kurangira n'ubundi bagiye mu bindi bice by'inyuma mu bikari wenda nyuma y'amaduka bagatangira gusaka rero ngo baraceka ko aba M23 baba bararangije kugera mu mujyi wa Goma yego urumva nibwo buryo biri gukorwamo gusa ntabwo byari byakabye ari kurebwe niyo nzira kandi ni ibintu n'ubundi bakunda gukora cyane mu gihe cyo y'umutekano utameze neza yego dukomeje kubishyagira intego ya Alliance Fleuve
Kongo nanga yatangaje ko bafite gahunda yo gukuraho kisekedi bitewe n'imiyoborere mibi ye. Mu by'ukuri ibi byo byabigeze bwa na Omar Shukrani ukurikije wenda makuru wakira aturuka irucuru ahashinzwe ibirindiro bikomeye bya FC. Bo ikigaragara ni amakuru yo ahari na makuru nyine y'ubwiru atari maraga hanze cyane barimo icyo bahugiyemo gusa muri iyi minsi no gutegura nk'igisirikare n'ibindi ariko ubundi nago byari byajya hanze mu by'ukuri uko ibintu byaba byifashe ngo tumenye buri wese ngo amenye ngo bimeze gute uburyo byaba biri gutegurwamo hari amakuru waba ufite wenda ushobora kutubwira niba bishoboka. Bo amakuru ahari nuko aba bagabo bo muri Alliance Fleuve Congo mbere na mbere barimo baragerageza gukusanya sinzi nimba wenda ari ukumena amabanga ariko ni amakuru n'ubundi aba yagiye asigiraho abantu baba bagomba kumenya n'ubundi uko byasa kose ntacyo byahungabanya bo barimo baragerageza mbere na mbere kugira buri ntara cyangwa se buri gace kukagiramo umwambasaderi umwambasaderi bisobanure neza byumvikana n'ushobora kuba yabafasha mbere na mbere gukusanya urubyiruko rushobora kuba rwaza muri iki gisirikare cya AFC ngira ngo wabyumvishije ko n'ubundi bahamagariye abanyagihugu bose kuba baza gufatanya nabo ubwo rero barimo barabikora muri ubwo buryo kugira ngo byibura buri hantu bazabe bafite abantu bashobora kuba bumva gahunda zabo kandi bazibafashamo nibwo buryo bakabikora kandi muri iyi minsi nyine bakaba banahugiye mu bikorwa by'imyitozo ya gisirikare yo ku rwego rwo hejuru. Byaba biri gukorerwa ibyo by'imyitozo mu makuru ufite bo ibirimo gukorwa magingo aya ngaya bizwi neza ni ibibera n'ubundi muri teritwari ya Rucuru. Yego nkuko bigaragara mu mboni zanjye ndabona ko kugeza ubu ngwe FARDC isa niyamaze kuzama amacakubiri ndetse n'amanyanga kuba hari bamwe mu ofisiye basanzwe bayobora ingabo baba bari kuba bava mu gisirikare bakajya kubona akita abo bari banganye cyangwa se umwanzi wabo. Ibi urabona biri buze kugenda gute bwana Omar Shukrani mu gihe FARDC iri ku rugamba ariko bamwe muri yo benshi bakaba bari kugenda bayivamo umusubirizo urabona shusho ki rugamba tugiye kubona mu minsi iri imbere. Bo ikigaragara ni urugamba ruri bukomere cyane ariko rugakomera by'umwihariko ku ruhande rwa FARDC kubera yuko usibye n'abari kuyivamo harimo noneho n'abarimo barabuzwa uburenganzira barimo barafungwa umusubirizo mu buryo bugiye butandukanye ibi ngibi bikanatuma rero abandi basigara n'undi bagomba kubaho nta cyizere cy'uko bazakindi ntambara bigatuma buri wese arimo arakora ibintu yikanga avuga ati saa n'isaha baramfunga ari nayo mpamvu ubona nyine bamwe batangiye guhita bavamo bagahita bagenda. Urugamba rero ruzakomera cyane ku ruhande rwa FARDC rwose ni ibintu bitazoroha kandi intambara by'ikigaragara ntabwo ari igihe cyo guhagarara kubera yuko aba basirikare M23 kongera ngira ngo urabyumva yuko atari abo wenda gukora urusengero cyangwa iki ni abo kujya mu ntambara urumva rero intambara rwose irahari yego intambara irahari kugeza ubu ngubu mu makuru nakire nagiye mbona nuko kugeza ubu ngubu Sadek nayo yabiri imisozi imyiteguro ya nyuma ngo yerekeze ku mirongo y'imbere y'urugamba ku irasaniro irasane na M23 mu by'ukuri kugeza ubu ngubu abaturage bakiriye gute ibikorwa bya gisirikare Sadek igiye gukora ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo nyuma y'uko benshi mu baturage batuye muri iyi ntara bagizwe ingaruka zikomeye n'imirwano yari imaze igihe iri kuba ibi ndabivuga nshingiye ku zatangajwe na Madamu Bintu Keita ubwo yari ari mu Buholandi mu nama y'umutekano y'akanama k'umuryango w'abibumbye avuga ko abaturage barenga miliyoni 3 bavuye mu bizabo mu ntangiriro z'ukwakira 2023 avuga ko ari iko imibare yari ihagaze kugeza ubwo abaturage bari kuvuga iki kuri imirwano mishya igiye kuba hagati ya Sadek ndetse na M23. Mbere na mbere abaturage bo babifata mu buryo bugiye butandukanye kuko magingo nk'aya harimo bamwe bashyigikiye M23 babona yuko koko igazana impinduramatwara ariko hari n'abandi
baba nshigikije ubutegetsi bwa Tshisekedi barabifata rero mu buryo butandukanye gusa abenshi barabona yuko wenda nka Sadeke kubera ko hari imyaka yagiye ngira ngo murabizi ko ariyo iheruka gukura n'ubundi bamuvuga wa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bamwe bizeye ko n'ubundi Sadeke izabikora ariko nanone abandi bareba uburyo yajemo noneho uburyo bagiye bazana ibihugu bimwe na bimwe hagasigara ibindi bimwe bikaba bigaragaza ko bidashaka kuza n'ibyaje bikaba bitari byatangira gukora akazi baravuga ataba nabo bashobora kuba bazana uburyarya bashobora kuba baje gusahura bashobora kuba baje gukora ibindi bitari intambara cyangwa cyo bitari uguhangana n'umutwa w'umuventura kandi ngira ngo banabyumvishije ko zimwe mu nshingano bavuze harimo gutuma ibikorwa cyangwa se amasezerano yagiye atsinywa n'ubundi yubahirizwa rero bamwe nta kizere bayifitiye barabona ko n'ubundi ari ibya politiki ari ugusaba bya bindi bine by'abaza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo urumva ni ikibazo mu by'ukuri gikomeye bamwe bemera yuko ishobora kuzarangiza intambara ariko abandi nanone babasha gutekereza cyane no kureba bakabona yuko rwose nta cyerekezo cyo gusoza intambara yego nta cyerekezo cyo gusoza intambara mu buryo buhari reka dukomeze n'ubundi kubijyanye na politike ya M23 bikomeje kugenda bigaragara ko hari bimwe mu bizagiye bigaragara ko byakozwemo impinduka ku ruhande rwa M23 ibindi bavuga nshingiye kuko M23 yaremeye ko ishyigikiye Alliance Fleuve Congo by'umwihariko birumvikana n'uwo bahanganye Tshisekedi nawe agomba kugira uko yiyubaka amakuru ufite Tshisekedi kuri ubu ngubu ni izingamba yaba yarafatiye izi mbaraga za M23 ndetse na Alliance Fleuve Congo zishobora kumwirika ku butegetsi nk'uko abo kuri uruhande rwa FC babyifuza bo ikigaragara ni uko ibiri gukorwa byose ari ni amabanga akomeye ku buryo utapfa kumenya ngo birava he birajya he ese bagennye iki kubera yuko icyo gusa bagiye bavuga ni bijyanye n'intambara kandi ngira ngo nabyo muheruka kumva Tshisekedi avuga ku by'intambara akirimo kwiyamamaza magingo aya ngaya nta kintu na kimwe bari batangaza ibiriho byose biri mu mapuro ibiriho byose biri mu butasi ntabwo wamenya mu by'ukuri ngo ibintu bimeze gute ntabwo wabimenya n'umuvugizi nawe wenda mu bya politiki umuvugizi wa guverinoma niwe ugerageza kugira ibyo avuga ariko n'ubundi ntabwo berura ngo umenye ngo bafite iyihe gahunda yego ntabwo berura ngo gahunda ihari ibashe kumenyekana mu by'ukuri kugeza ubu ngo amakuru agaragara ndetse mwagiye muduha mu bitandukanye mwatubwiye ko ingabo z'u Burundi zikomeje nazo kugaragaza gushaka kuzafasha FARDC urugamba mu by'ukuri wumva operasiyo izakorwa gute ndavuga ibikorwa bya gisirikare Sadeke izakorana gute na FARDC izakorana gute n'ingabo z'u Burundi kugira ngo bashe guhuriza hamwe mu guhashya M23 nk'uko babiteguye n'ubwo ku ruhande rwa M23 avuga ko badatewe ubwoba n'izi mbaraga zaba bose bamaze kwihuza ikigaragara ni ibintu utapfa kumenya kubera yuko n'ubundi iyo mikoranire yaratangiye ariko magingo aya ngaya ibikorwa ubona yuko bajyana ku rugamba umubare mukeya nyine ukajya ku rugamba ariko muri iyi minsi Sadeke yo iri mu bikorwa ubona yuko bimeze nk'ibikorwa byo kujya gutata no kureba aho bazarwanira no kureba miriye yego nibyo rero nashakaga bikorwa bite uko gutata kureba miriye bazarwaniramo bikorwa bite duido nido magingo aya ngaya Sadeke ntagira atangira kohereza abasirikare bafite intwaro ubu ngubu bagenda nari abayobozi bakagendana mu modoka ziriya zikomeye za gisirikare noneho ahubwo abafite imbunda bakabagenda inyuma akenshi na kenshi abasadoki kandi bagenda mu buryo bwa gisivire ku buryo bagenda batata ariko bambaye sivire ariko nyine urumva baba bafite ubwirinzi mu by'ukuri ibyo tugenda tubibwirwa cyane cyane n'abaturage bari mu bice bimaze iminsi biberamo imirwano kandi n'aha ngaha mu mujyi wa Goma naho urabibona yuko haba hari ubutasi bwa sadoki rero iki gisigaye ubu ni ukuzamenya ngo igihe bazaba batangiye ibikorwa by'imirwano ese bazajya bagihana na FARDC cyangwa bazajya bagenda bonyine gusa ikiriho ni uko ibyo aribyo byose bazajya bajyana na FARDC mu rwego n'ubundi rwo kuyoborana kandi Sadeke gisa n'aho izajya ikora imeze nk'iyoboye
na atariyo imbere ku rugamba nico kintu kigaragara yego hamaze gusorwa itangazo rivuga ku rujyanuruza rwa mamoto mu mujyi wa Goma ku masaha y'imugoroba batemerewe kuba barukora mu byukuri ibi bizakozwe n'itegeko ryaba ryarazanwe na SADC muri strategi zabo zo kurinda ibitero bishobora kwibasira uyu mujyi mu makuru wakiriye nk'umuntu ukurikiranira ibiba umunsi ku munsi impamvu urujyanuruza rwahagaritswe rw'izi moto ni iyihe no byashoboka ko ari igitekerezo cyaba cyaruturutse kuri SADC ariko magingo aya ngaya ntabwo turamenye ngo bimeze gute kuko ibyemejwe byavuzwe n'abayobozi basanzwe muri Kivu y'Amajyaruguru ubwo ndavuga nka guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru n'abasirikare bamwungirije ndetse n'abapolisi nibo basinye kuri ayo matangazo n'ibyemezo nibo babifatiye mu nama yego urakoze cyane bwana Umar Shukrani reka dusore zanga tugushimire cyane ubukomeze dushakire n'andi makuru y'igihe tugezaho izindi update zitandukanye murakoze murakoze.